Jean Paul yeretse donc yashatse kwerekana yuko ahubwo we ari mafia simbizi uburyo nabivugamo donc yerekanye yuko we akakaye no mu rukiko na kwa gucisha bugufi kwa gusaba imbabazi kwa kwinginga nta byigeze biba uramutipe akora ikiganiro aravuga ngo ibyago urwanda rwagize ni umunsi inda ya Mutesi Jolly yavutse bro kuko ubundi yavunaga umuheha kwiyongeza undi ukwiburanisha byabaga yazaga afite ibikaze byo kuvuga kuri Jolly. Ku wa mbere w'iki cyumweru nibwo urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwategetse ko umunyamakuru wigenga Nkundineza Jean Paul akurikiranwa afunzwe by'agateganyo iminsi 30. Nkundineza hakurikiranwe ho gutukana mu ruhame, guhohotera uwatanze amakuru ku byaha, gukoresha ibikangisho ndetse no gutangaza amakuru y'ibihuha. Ubushinjacyaha bwasabye urukiko gutegeka ko hakurikiranwa afunzwe kuko ngo ibyo byatuma ibyakurikiranweho adakomeza kubikora kandi ko kumuhana byatuma bira abandi urugero. Nyuma yaho ibibaye bamwe mu banyamakuru bagaragaje ko Jean Paul yanze guca bugufi ngo hasabe imbabazi ahubwo hagakomeza kwinangira. 90% iyo uhakana hari ibimenyetso byanga byakunda iminsi 30 nta muntu ugicika. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, Jean Paul yeretse donc yashatse kwerekana yuko ahubwo we ari mafia simbizi uburyo nabivugamo donc yerekanye yuko we akakaye no mu rukiko na kwa gucisha bugufi kwa gusaba imbabazi kwa kwinginga nta byigeze biba. Cyo ni cya kabiri. Icya gatatu, bamusabiraga gufungwa iminsi 3 y'agateganyo ariko we agasabwa kugirwa umwere. Icyo gihe urimo gusabwa kugirwa umwere bivuze ngo uri gutesha agaciro amategeko yagufashe n'abagufashe n'impamvu wafashwe. Impamvu ya gatatu rero, afite umunyamategeko witwa Ibambe Jean Paul, numwe mu banyamategeko mu Rwanda dufite babahanga baburana imanza zikomeye. Ariko iyo umuntu ari kuburana ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo akaza mutanashyizemo n'ingwate, mutanashyizemo umwishingizi, byanga byakunda Jean Paul yagombaga gufungwa. Ahubwo ariko noneho ikintu kibi yakoze, we yafashe za kode zari ziri mu rubanza akajya ashyira hanze amazina y'abanyiri makode. Soza, Jean Paul Nkundineza yavuze yuko uwitwa Mutesi Jolly yafashije Miss Akariza Hope gukuramo inda. Njyewe ndagaya nde rero, ndagaya ikinyamakuru yakoreraga. Cyo ni cya mbere. Ngaye inshuti ze za hafi. Niba umuntu afunzwe kuko nge Jean Paul naramusuye ku cyumweru ubwo nejo bundi hashize, mbona za confidence koko aracyazifite ni nka ID Grimini Dig. Uburyo Jean Paul yaburanye n'uburyo Yongo yaburanye ni kimwe same, bari bafite icyo bita self confidence no kwerekana yuko ibyo bakoze babikoze ku mwuga, undi nabikoze kubera Bibiliya. Icyo gihe rero umwuga ni ahantu uhuriye n'amategeko, na Bibiliya nta hantu ihuriye n'amategeko. Ndibuka ahantu naboneye kuri Mutipe, nge naramuhamagaye ndamubwira, naramuhamagaye turaganira ndamubwira umunsi yabwiye yavuye mu kiganiro ya Prince Kidi ni ryarira sinzi, ntabwo ari agafunguwe. Uramutipe akora ikiganiro aravuga ngo ibyago urwanda rwagize ni umunsi inda ya Mutesi Jolly yavutse. Bro, kera icyo kintu nshobora kuba cyarancitse. Haburaga iminsi 3 ngo umudamu wabyare. Nicyo kintu numvise ndavuga Umutipe ni danje. Ibyo ariko n'ibindi murabizi, amwita mu mafia n'ibindi mwagiye mubyumva. Godfather ntabwo ngenje mbeshya, sibyo? Nkiye noza iyo clip ntabwo nayumvise iyo ivuga ngo Rwanda rwagize ibyago ibintu nk'ibyo. Iyo nyumva ku izina ry'Imana ntabwo nari bugire resistance, nari bumuhamagare mu kutima nahita nyiguha. Nibindi, my friend, uramutipe yaramwibasiye kugeza naho yarangije aravuga ati uru rubanza rwa Prince Kidi ninducika ntafunzwe. Hariya icyo barimo kumukurikiranaho, icyaha bari kumukurikiranaho cyari cyamaze kuba, urabyumva?
ntabwo rero ari ugutesha gutesha ni ryari ni igihe uruki urubanza rwa mbere rukiba urwa kabiri iburanisha rya gatatu rya kane agenda atangira kugaragaza uruhande azafata mu itangazamakuru nta ruhande twemerewe gufata ntabwo turi abantu abo bita activists aba imirimbanyi oya twebwe tugomba gutangaza ibyabaye gusa wakongera igitekerezo cyawe kikaba ari igitekerezo kiri fair bakita fair comment ni ukuvuga ushyize mu gaciro utibasiye sibyo jambo rero yatangiye hakiri kare kwerekana ko ari ku ruhande rwa kid ko azarwanya jali sibyo ni ibintu byagaragaye guhera kera RMC ntabwo niba hari icyo yabikozeho ntabwo abidutangarije na RIB niba yaramutumijeho mbere ikamubwira iti turagukebura nk'uko twakebuye Professor Niga nk'uko twakebuye Abdul Rashid urumva ntabwo tubizi niba byarabaye ariko ubu ngubu nayo ni inshingano nsa nk'uwihaye zo kuzakurikirana nkamenya niba mu hagati harabaye iyo effort yo kumukebura yo kumugarura ku murongo kuko ubundi yavunaga umuheha kwiyongeza undi ukwiburanisha byabaga yazaga afite ibikaze byo kuvuga kuri Jolly habuze umugira inama ko kizira kikaziririzwa ko amategeko abihanira kuvuga nabi umuntu urimo gutanga ubuhamya mu rukiko warabonye ko n'ubundi video ikimara kujya hagaragara Jean Paul Nkundi neza twaraganira ndamubwira ibintu ukoze rero ehe bishobora kukubyarira amazi nk'ibisusa anyerereza video ya Jolly ari kuvuga hahandi ngo abakobwa bishyize hamwe kugira ngo barebe ko barenganurwa barebe ko ababahohotera babibazwa nuko abantu bakazana ibintu by'ubuginga ngo iPhone yafashe amajwi ngo nabwo ari yagasohotse urumva abyita ubuginga naramubwiye ni rero sasa yari we ntabwo yavuze izina ryawe ariko wowe warivuze nuko arambwira tumva rero Oswald ubwo ni imfungwa uzansure uzangemurire nta kundi icyo gihe byari bigifite igaruriro ryo gusaba imbabazi ashira iminsi rero RIB biteyemo RMC nayo yatangiye ya process kuko byaba ari kwa gatanu hakurikiraho kwa gatandatu ku cyumweru iminisiteri ni y'akazi wenda iyo biba mu mibyizi wasanga Rwanda Media Commission iba yaratanze RIB noneho wenda RIB ikabona ko abanyamakuru bari kwikemurira ikibazo igashyiramo imiyaga ariko igihe yatanze RMC ubwo kaba kabaye kandi RIB yabafasha kenshi kurekura biragora burya RIB iginyuzamo igahamagara n'abanyamakuru igihe ubona barimo kurenga umurongo ikabahwitura si abanyamakuru gusa n'abandi ba YouTubers so urumva RIB ifite ukuntu igoragoza kuri Jean Paul Nkundi neza rero birashoboka ko batigize bajya bamuhamagara ngo bamuhwiture bamubwire batisigaho dore urimo gushaka kurenga umurongo kugeza kuri final aho emotions ariko zijyanye n'uruhande yari yarafashe zamurenze akavuga biriya ibintu bimugejeje ahanga erega niyo yagirwa umwere urukiko rwa mugira umwere ntabwo bikuyeho ko ubu hari ibyo atakaje ntabwo bikuyeho ko umuryango we usafarinze umugore we afite umwana w'amezi icyenda ntabwo bikuyeho ko izina rye riguye urumva so iyaba byarakumiriwe hakiri kare byari kuba ari byiza ubushinjacyaha bugaragaza ko hari ibyaha Jean Paul Nkundi neza yakoze bishingiye ku biganiro yagiye atanga birimo icyatambutse mu mwaka wa 2022 kirimo amagambo yo gutera ubwoba Miss Mutesi Jolly ikindi ngo ni icyatambukijwe mu kwakira muri uyu mwaka nyuma y'isomwa ry'urubanza ubushinjacyaha bwarigagamo ishingwe Dieudonné uzwi ku izina rya Prince Kid wakatiwe gufungwa imyaka itanu ubushinjacyaha bwavuze ko Nkundi neza yakoze ibiganiro birimo amakuru y'ibihuha yashoboraga gutuma Mutesi Jolly atakarizwa ikizere muri rubanda bagaragaje ko kandi hari aho yavuze ko Mutesi Jolly hari mu bukangurambaga bukomeye ko gusaba abatanga buhamya mu rubanza rwa Prince Kid ngo bazahindura imvugo bwavuze ko yakoresheje amagambo yibasira Mutesi Jolly avuga ko ari bufungishije Prince Kid Nkundi neza Jean Paul ihakanye ibyaha cyekwaho wasaba urukiko ko atakwikiranwa afunzwe
ahubwo ngo yagira ibyo ategekwa kubahiriza. Maitre Ibambe Jean Paul mwunganira mu mategeko yabwiye urukiko ko umukiriya we hakwiye gukurikiranwa adafunzwe kandi yiteguye no kuba ahagaritse umwuga w'itangazamakuru mu gihe agikurikiranwa. Urukiko rumaze gusuzuma uko impande zombi zireguye bavuze ko hari impamvu zikomeye zituma hakekwa icyaha cyo gukwiza ibihuha hashingiwe ku magambo yatambukishije avuga ko Mutesi Jolly ari we wagombaga gukurikiranwaho ibyaha Ishimwe Dieudonné yakurikiranyweho. Urukiko rusanga kandi Nkundineza n'abamwunganira bavuga ko urwego rw'abanyamakuru bigenzura rwakemuye icyo kibazo atari urukiko ahubwo ngo ari ishyirahamwe ryashyizweho ngo rigenzure imirimo y'itangazamakuru. Rusanga kandi amagambo yagiye atangazwa na Jean Paul kuri Miss Mutesi Jolly arimo ko ngo ari akagome ari mafia no kumubwira ngo bamuhe Prince Kida murye bya impamvu zikomeye zatuma akekwa kumuhohotera. Nubwo urukiko rwategetse ko umunyamakuru Jean Paul Nkundineza afungwa iminsi 30 y'agateganyo muri gereza, kuri ubu afite iminsi 5 yo kujurira iki cyemezo akaba ari iminsi izarangirana n'iki cyumweru. CG Litete Gasana Emmanuel Hoza ari guverineri w'intara y'Iburasirazuba azagezwe imbere y'urukiko rw'ibanze rwa Nyagatare ku munsi w'ejo kuwa gatanu kugira ngo yiregure ku byaha aregwa birimo gukoresha ububasha yahawe mu nyungu ze bwite no kwakira indonke. CG Litete Gasana yahagaritswe ku nshingano ze ku itariki 25 Ukwakira mbere yo gutabwa muri yombi ku itariki 26 Ukwakira muri uyu mwaka. Ibyaha akurikiranyweho yabikoze ubwo yari mu nshingano ze nka guverineri w'intara y'Iburasirazuba bikaba bihanishwa n'ingingo ya 4 n'iya 15 z'itegeko ryerekeye kurwanya ruswa. Amakuru avuga ko ibyaha akurikiranyweho bishingiye ku bibazo byabaye mu gushyira amazi mu mafamu y'abaturage mu ntara y'Iburasirazuba. Bivuga ko Gasana yitwaje umwanya yari afite maze agasaba ko ashyirirwa amazi mu ifamu ye mu murenge wa Katabagemo mu karere ka Nyagatare. Ibyo ngo bikaba byarakozwe nk'ikiguzi kugira ngo rwiyemezamirimo wari ufite uwo mushinga abashe gukomeza ibikorwa bye mu ntara yose. Ayo mazi ngo yashyizwe muri iyo famu nk'uko byumvikanyweho, ariko rwiyemezamirimo ntiyahabwa ubufasha yijejwe na guverineri Gasana. Gasana yari amaze imyaka 2 n'igice hari guverineri w'intara y'Iburasirazuba, mbere yaho akaba yabaye guverineri w'intara y'Amajyepfo. Uyu kandi yabaye umuyobozi mukuru wa polisi y'u Rwanda hagati y'umwaka 2009 na 2018, mbere yaho yari umusirikare mu ngabo z'u Rwanda RDF, aho yari afite ipeti rya Brigadier General. Muri nzeri uyu mwaka yashyizwe mu kiruhuko cy'izabukuru hamwe n'abandi ba polisi muri polisi y'u Rwanda. Kurikira amakuru uyu munsi na Liliane Iradukunda.